Yes. Uyu munsi ndi Yanrek kuri mikoro ya Alpha Bibanza. Uyu munsi reka mbabwire ngo ni "Utanipenda" ya Diamond, ati "Se uzankunda?" Iyi ndirimbo irimo message. Abantu bakunda Igiswahili, nizere ko kari bubanezeze. Ghafla visenti sina. Ati niba bitunguranye Nimerudi nkakena Tandale. nkasubira muri Tandale, aho naho yavukiye. Nimeshindwa kulipa bima. Nagishoboye kwishyura imyenda yanjye. Nimeuza madale. Nagurishije imitungo yanjye iri mu madale. Redio nyimbo mezima, TV Ati amaradiyo ndio n'amateleviziyo hatari. adagikina indirimbo zanjye. Meneja umebaki jina. Ati ba manager banjye bose nitakia basigaye ku izina gusa. Tandale. Yewe na Tatale Oh, atakinshaka. shabiki Uwo ni umwe mu manager be bakomeye. zangu waloni Ati nabo bafana banjye nisifu kwa maneno bahoraga bansingiza matamu. mu tuzina turyoshye, Leo mati zangu nibo bazaba barabaye ni mitusi tu abanzi banjye kwa Instagram. birirwa banuka kuri Instagram. Kimwana star tangu Ati yewe na kimwana eti naye wakundaga kumpamagara anifahamu. ko ari mushiki wanjye. Hata Harmonize nikimpigia Yewe na Harmonize nimuhamagara ananifokea kama salamu. azambwira ngo ati "Bite byawe ariko mwana?" Magazeti nyumbani kwa Ati urabizi uburyo ibinyamakuru byacu bivuga, kuku safari unajuaga bizatangira gutangaza amakuru y'ibihuha. Utasikia tafarani timu Uzumva bavuga ngo kwa zari ngo Diamond yanzwe amemwagwa na Zari. Na venye Ibi bintu byarabaye. nilivyo mnyonge tabia ya kwa Ati uburyo ni inzirakarengane. jibu sinaga. Ati ntabwo nzashobora kubyumvisha. Kama naiona michambo ya mademu wa Ati nsigaye zamani lopitiaga mpohoterwa n'abakunzi twahoze dukundana. Oh, nayosema yana maana Baravuga ngo sababu hakuna anejua kesho. kubera ko nta n'umwe uzi ejo hazaza. Anepanga ni Rabana. Kubera ko Imana nipanga ila ameficha ni confidential. ikabigumisha n'ubwiru bukomeye. Ukisaliomba Ati nujya usenga, sana ati senga cyane meo nisije kwa kichwa kugira ngo umugabo wawe kesho ejo bitazarangira. Na rafiki wa jana Ati kubera ko inshuti y'uyu munsi ndio adui niwe mkubwa mwanzi w'ejo. Kesho. Umva amagambo iyi ndirimbo yaririmbye agikundana na Zari, Oje ari umugore we. utanipendaga Ati se uzakomeza unkunde au nawe utanimwaga? cyangwa nawe uzanyanga? Ati utanipenda Ati mbwira, uzakomeza unkunde? Oh, Ku babonye amashusho y'indirimbo murabizi ko Zari arimo. Oh, bado mmewaza sana. Ati ndacyarimo ndatekereza kuri ibyo bikombe natwaraga Tunzo mashauzi ya pote n'uburyo banyakiraga ku kibuga cy'indege. itapofika tama Ati ngisohoka tadiriki atajapo kuniposti ati uzampostinga ndisho cyangwa hoya? zimekwama. Ati ibitaramo byose nibihagarika na nkipata sijasi ni mikosi. Ati nta gitaramo nyikora Oh, jasi cyangwa se nanagikora abantu ntibaze. Imezama mwala ninusuru ba Ati ahubwo mbwira ko kama ati "Mana mbabarira mwana bizambeho." mwanangu Ati nshobora kubona umwana wanjye roho yangu na roho yanjye. Tifa Dangote. Latifa Dangote uwo ni umwana we. Anakwenda na mamangu Ari kumwe na mama wanjye Jakaya Kikwete na bakajya kwa Jakaya Kikwete kuzwa toke. bakirukanwa. Usilie Sandrangu. Ati wirira Sandra. Mwani yangu. Ati apo y'umutima wanjye Kaze usichoke. nako ijisho ryanjye. Wenda kesho Ati biva ku bintu. saume yangu Ati hari uyu munsi itavuma tena hazabaho igihe na mambo ya nongere nkore agahiti nyonge menyekane. Na magazeti nyumbani Ati murabizi uburyo ibinyamakuru byacu bivuga, kuku safari bizatangaza ibihuha ngo najuaga utasikia tafarani uzumva Diamond kwa Zari bavuga ngo Zari amemwaga yeye yanze Diamond. Na venye nilivyo mnyonge Uburyo nzaba ndi inzirakarengane tabia ya kwa jibu sinaga. nta kuntu nzaba mfite ibyo kubumvisha. Kama naiona michambo ya mademu wa zamani yani Ati nshobora kubona abo twahoze dukundana aribo bamuhotera. Oh, na, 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 Ibi bintu ni inkuru ya nyayo mwa bantu mwe, kubera ko nta n'umwe umenya aho bucyageze. La, la, la. Ugomba kwitonda mu byo ukora byose. Kama namwona mwana Ati nshobora kubona umwana wanjye roho yangu. Na roho yanjye. Tifa Dangote. Tifa Dangote, uwo ni umwana we. Na mama. Ari kugenda na mama wanjye. Mkubwa Fela nafukuzwa. Kwa mukubwa Fela, yangiza akirukanwa. Usilie Sandra wangu. Ati Sandra, wirira. Mwani yangu. Pome y'ijisho ryanjye. Usisho. Ati we komeza wizere, ntuve ku bintu. Ati ahari ejo mu gitondo Vuma tena. nishobora kuba igihe cyanjye, nkongera nkakora hit, ibinyamakuru bikamvuga, nkakora ifaranga. Oh la la lila. Oh baby. Ati baby, kanda subscribe. Ni Android kuri mikoro ya yindi banza. Oh, nayosema yana maana. Ati hari ibyo mvuga bifite ishingiro. Sababu hakuna Kubera yuko nijua kesho. nta n'umwe uzi umenya ejo hazaza. Panganira bana. Kubera ko Imana niyipanga. Ila nificha ni confidential. Kandi ikabigumisha mu bwiru. Ukisaliomba sana. Ati nujya usenga, Umeona jya usenga cyane sije kwa kichekesho. kugira ngo umugabo wawe Wanarafiki atazajya hasi. wa jana. Kubera ko inshuti iryoshye uyu munsi, Ndio adui n'ejo mkubwa kesho. ateshwa ko umwanzi wawe ukomeye w'ejo hazaza.